Kurya cyabonetse. Uruvunge rwabonetse, tugiye gutambuka metero 6. Icyo kurya kiraba cyabonetse. Cyakutse umuntu yabuzaga iyo umuntu yari afite. Ubusese ubu kuraba ukabona hari umwana turatuberamo tukavuga. Tena nakubwiye ya mission nateguye imyaka. Hari icyo kurya, urumva hari icyo kurya cyarabuze mama. Urabona umuntu yakoze ibintu kubera inzara hano guterura wa byararangiye. Ubwo nyine reka nkwereke shamana we, tugiye kugenda noneho tugende dutanduka twabona. None hari igihe wasanga none nabyo turaza kubihuza nyine twari weho gukora nari nyine so ntabwo. Ndamenya ndahahiramo iki kajya kureba. Nunza kukuba. Rero buriya wa mukobwa Ufite gahunda Ndarebye mbona ibibazo byawe mbona byarakurenze. Umuntu cy'igitondo babyutse bari kugutuka bari no kugutoteza. Ibyo si ubimenyeje. Uvuga ati ndi umufuzi, dore ikintu bari kukuziza wa mukobwa. Nkabona rwose ikintu bari kukuziza ari uko utari gushaka umugabo, ntabwo aricyo bari kukuziza. Wabimenyeje utasimusize. Ndabikubonye mpita mbona rwose. None ubwo byagenze bite? Baragiye baragufata, bagiye kwihagarika arizo barazifata bazitanyuka igikeri none birakomeye. None ubwo nabigenza nte? Igikeri kirabyimbye cyenda guturika n'igiturika uzahita. Zirapfa. Yego. None se muzehe wandangira ahantu njya kwivuza ko? Jewe ndi kubireba nkabibona, ahubwo nifite umuti. Ufite umuti? Ngo urahenze. Ni nkangahe se muzehe? Njye mvuye mu mahanga, nibwo mvuye mu mahanga, ubu amafaranga ndayafite. Nifite umuti mu rugo, ahubwo karebera. Umva reka nkubwire, sibyo? Weho ngiye kuguhumura, nimara kuguhumura ntukire 200. 200? None ko igikeri kiri kubura iminsi 3 ngo giturike. Niba ari ugupfa, niba ari ugupfa, ndemera nshakishe amafaranga ndayabona, ndayabona nta kibazo. Ubwo rero reka nkubwire, nta muti uri mu rugo nuko nguko rwose umukobwa wawe. Yaba muzehe wakira imisego wanagenda ukitira wa musigo n'umusubizo n'umwana wa nawe. Urakomera mwana we. Ukomera cyane rero sister. Nawe se muzehe yaragiye kurasira ku mutima. Ubu herutse mani yarawunda sena nyaraga ingari z'umuntu waraye unasigaye nsoba n'abandi waraye. Nabyo sister. Nari nzi ngo ari kumbesha arabikora. Byanyabyo. Nta kibazo, tugende wawe. None mwana we byakugendekeye gute? Nyine cyane akabazo nagize baragize cyane n'indobo. Hana n'indobo ni urugungu rwadanje. Byakugira ibiki? Wa mutibiti umukundo wasamye. Yemi se kindi sana ni cyako nyiraze ngo baba. Ndi kumva utangiye gukora ushaka kurongora. Byanyabyo. Ubwo rero tugende n'uyu mukobwa nawe niyo misiyo afite iyindi. Niwo mushinga. Tugende ndetse nkwereka. Narabifuze ntabwo ari byo gusa uzavuga. For the price. Umva reka mwabana byo kuzamuka ndi kubona mwebwe muracari na batoya amaguru ganyu garashobora ukuntu tugiye kubigera njya kuzana umuti ubwo mu gusigaye noneho muragira icyo mumpa kugira neza ariko ndabasanga hano tutigusigire tigusa Nta kibazo. Kandi ugiye kutuza Njye ariko nta nta kibazo, Nyine, oya. nta kibazo, None ndaguha ibyo ushaka byose. None nimugenda ndabakubona. Nari ikintu cy'umutanyi usanga ndamwizeye mugenzi wanjye. Uramwizeye neza? Genda mwizeye. Njye rwose ibintu mfite ari byinshi byo namuha, ariko ntinzamuka uno musozi igihe nzanurwa muti ubundi reba uko nanjye umva. Mwe mwicaye aho Namureba asa n'aha ndahazi ko ari mwebwe munzanye inaha, inaha ndahazi. Numvise kuzana kare kwa sodankorana wasanga ari nko babitse Umugongo n'iki gikapu camvunye kuva mu gitondo ngihetse ndi gushopinga ubu huzuyemo ibintu. None ubu ngubu rero nibyo nakubwiraga ugomba kujya none se kwa muzane hafi haruguru wagize se urazamuka intambwe ibi eshatu ndumva ari hafi sigarana kino gikapu umurebe kabisa umva iminota mikeya kabisa uba uvuyeyo ewana nutinde kabisa Tubizi ko wala uyu mufara arawutse igega agiye kureba umuzehe bwawe nanjye aka ngaka agiye kukiba ko wala ikura ryabuze bwigeze. Nibagiwe telefone yanjye ubu nagenda nta telefone mfite, ntabwo nagenda nta telefone yanjye mfite ngo nifate muri senta hano hantu kubona ari heza ntangiye kuzana telefone yanjye. Umunsi noneho byanze abakozi banjye byagenze bityo umunsi bwije nta kintu na kimwe mbonye bahu na musaza nemeraga rwose reka kwica cyumva nawe uze nkureba nazanye umuzigo umunsi ntirangiye umunsi nakazanye kari kuvuga neza se mu bitako banjye aha bon ukunze urwagwa siko urumva kari kuvuga neza ukunze urwagwa rwose wagenda kwa Karira hirya baguha agacupa agandura k'amajyaruguru turavugana turavugana kuko uretse ibyo bintu byose andabuza musaza kandi uziko niba nuko ushaje hari undi muntu utegereje wagenda tukabivugana sawa kuba nifatira agacupa ka kambe nubwo umuziki nanjye gake gake okay umuhungu wanjye nkaba nakugezeho rero umuvaro nkaba nawuzanye ni keza niyo makene mpereza ubwatsi n'ico makene waraye ariko mwagiye murama mwitondo kwamaze mukazana amafaranga kuko nkaga ntabwo usigaye ufite amafaranga ngo subiza oya harimo ibintu oya wifungura ariko mu mafaranga madovize na muzehe nyine na mukanya yego cyose hanyuma amaze ndebe neza aho rero ariko wanze ko ndebamo oya ariko uri kurebamo iki mwagiye mureka guhuguka yewe iyo nguzanye imari ikanyizanye bayize mpereza amafaranga reba nuwo nari nyibyo kuko nataza nuriya yego urabona ataza oya buretse ariko ntaza manzo amafaranga agiye n'afite ariko niyo yaje gufatana tuzagira hehe yaje dore ibintu byanjye byose biri hano mana we dore abasamba bo kuri iki gice we ndabifashe Mana ishimwe Mana nagendanye n'Imana uyu munsi ibintu byanjye byose nabisubiranye.